wende nani wawo shwa kuhoni kinzonga ni nere hamu za wazi zichuruzi kukunu wako na nchuti nere hamu lero vila hoji kuhunji tumusinzi hawa jizene yesu kuhunji tumusinzi kwa kukwe wundi wa shwa kuhunji tumunichani kukwa waji wa leneza kuwanda mbao wana kuwano hali ya nabanzi wawo nga wali hanzi Jean-François Gisimba mu byukuri nawe yari yihishe kimwe n'abandi yari umuntu w'umunyabwoba cyane yahoraga yihishe kimwe n'abari bahahungiye Muzehe Damas Gisimba ni umwe mu bantu bazwi cyane mu Rwanda kubwo ibikorwa yakoze mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi bitewe ahanini n'abantu yarwanyeho bari barahungiye mu kigo kiri Nyamirambo aho benshi bazi nko kwa Gisimba. Ibi byanatumye aho umwe mu bantu bagaragaje ubutwari bahembwe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame biswe abarinzi b'igihango. Ibi byose byakozwe na Damas Gisimba ariko umuvandimwe we Jean-François Gisimba ashaka kubitesha agaciro yifashishije igitabo yanditse kivuga ibihabanye n'ukuri kuzwe. Damas Gisimba arasobanura iby'iki gitabo cya murumuna we uba ku mugabane w'u Burayi. Mu by'ukuri ibikubiye mu gitabo nanjye nabanje kukibwirwa n'abantu hanyuma nanjye nyibonye kigeze hano mu Rwanda nkiguze mbona byanditsemo nyine n'ibyo abantu bamwiraga ko bitashimishije nanjye kuko mbisubiza ntibishimije nsanga si gitabo rwose cyakakwanditse n'umuvandimwe wenda udukurikira ashobora kwibaza ngo ibyanditsemo ni ibiki watugeraho muri makeya ibyanditsemo cyane cyane ibinyuranye n'ukuri biri muri kiriya gitabo ni ibiki mbese mu gihe gitabo urebye neza cyanditsemo uburyo kivuga amateka yanga ariko sijyo ni ibinyoma handitsemo ibinyoma gusa hagakurikiraho no kwitaka ku muntu ku giti cye akitaka nyine akavuga ubutwari bwe ariko byose bikubiye mu binyoma hariyo mpamvu kidashimishije hari abasomye kiriya gitabo bavuga yuko harimo n'aho guharabika nk'ibyo guharabika muri kiriya gitabo ni ibiki byamarabika mu gihe gitabo nuko amarabika ko nari umusinzi ko nataye inshingano zanjye abantu bamungiyeho bazi ko baje kubona ubufasha bunurutseho ariko batangazwa nuko kuva saa moya za mu gitondo kugeza saa mbiri n'ije z'ijoro n'abandi kuri butike nywa inzoga nkataha nyine n'ijoro saa mbiri nashize nadandabiranye ndi umusinzi noneho ikibabaje rero havuga niyo butike nyiri butike izina rye numva ko ari butike iri mu kirere gusa kandi jenoside nayo kuba butike icuza muri jenoside kuba ari mu Rwanda bariya ni Kigali bazi ko butike zose bari niyo zari zari zisahuye wenda nani wawe ushobora kubona inzoga ni intera hamwe zawe zizicuruza ubona uva ko nari nshuti y'intera hamwe rero birababaje iyo umuntu yumvise ko nabasha kunywa inzoga ngasangira nari intera hamwe ubwo ni intera hamwe zanywaga ubwo ni n'igihe wasangiraga nazo ku amanywa yose uba ni ikinyoma kibabaje ni no gusebya umuntu gusa harimo ibintu byinshi bibabaje ni gukina ku mubyimba w'abantu mu bihe bibi umuntu yakwibaza ngo umuvandimwe muvukana Jean-François Gisimba ubungubu ntabwo ari mu Rwanda hari ku mugabane w'u Burayi aho benshi baba bakeneye kumenya amateka y'ibyabaye mu Rwanda by'ukuri kuba yarabitangaje akabitangariza i Burayi aho wenda mwe batanazi amateka y'ibyabaye mu Rwanda gutangariza i Burayi barabizikunda cyane bene ibyo bitabo kubisoma ibitabyo bipfobya bisebanya abantu babisoma bikabashimije cyane abenshi n'abahereye ku mugabane w'i Buraya ibyo ntabwo rero njyewe byantangaje ni imvugo zaba muri Burayi barahari bameze nkaho ubonetse nawe mushyira mu murongo wa bene abo ngabo ubwo ari murumuna wanjye ubu yafashe undi murongo kandi si igitangaza indi byara mwero na muhima niko babivuga mu Kinyarwanda
ngiye kugira iki gitangaza ngo byambere gitangaza kuko barari benshi buraya babandika ibintu nk'ibyo ngibyo usibye nanjye kunyita umusinzi ahubwo yagize neza kunyita umusinzi gusa kuko ubundi bashobora kunyita umwicanyi kuko abagiraga neza ku Rwanda barwana ku bantu hari n'abanzi babo ngo babe hanze ntabwo yarangaza nubwo yageze ino akabya agasubiwe ahubwo ubonye yaza akabiyandikira aha ngaha hari abarokokeye aho ngaho uvuga twari turi iwacu abarokokeye barazi nibanyomoza nibamushyigira ni byiza umuntu yakwibaza ngo umuvandimwe wawe yakuye hehe ibitekerezo bitesha agaciro ibyo wakoze biguharabika bigusebya hari ikibazo kindi mwari mufitanye wenda mbere y'uko ajya i Burayi cyangwa na nyuma yahagezeyo njyewe nta kibazo na kimwe bifite kuko nacyo hari icyo tuhapfugize njye ku bwanjye nta kintu ahubwo ntabwo byantunguye kuko burya usanzwe umuvandimwe wawe ubuzi imyifatire imyitwarire muri sosiyete nko kumenya n'inshuti ntabwo byantunguye wigeze ugira umwanya wo kumubaza wenda uti ibi wanditse ni ibiki oya kandi gitabo cyangwa cyangwa n'imizi ngayo ahubwo njyewe baramubwiye ati yanditse igitabo gutyo umuntu wa mbere bamwe ngo yanditse igitabo namwandikiye ahubwo umubwiye ati numvise ko wanditse igitabo mesi uri wajye kuraje ntabwo nari nzi ibirimo aho mbimenyereye birimo nibwo navuze uyu muntu kuko ntabwo ari muto kandi yari avuye ino njyewe nari mu bitaro maze iminsi nagize sitoroke ahubwo ni ku cyumba rya buhoro ngira amahirwe irakira yarampaje ariko bigenda barangorora birakira ariko ubwo meze nabi ndi mu bitaro nagize sitoroke yafashe indege yazagorora yumvise wenda ko ko bayazi ko sitoroke yica agira ubwoba wenda cyangwa simbizi aza gusura mu bitaro mvuye muri koma mbona hejuru yanjye ntabasha kuvuga neza n'iki abonye ko mbaye muzima njya kumva numva ko yasubiye i Burayi uburwayi bwawe aho buhuriye wenda n'uburyo wananiye kwakira ibyo wari umaze kuvuga igitabo cye ahubwo kuba yarasanzwe ni muri iyo leta agira i Burayi agahita asura icyo gitabo ibyo byose yanditsemo ahubwo iyo nibisoma mbere sitoroke yari kumitana ahubwo yize neza yagisohora ntabwo mu bitaro nanjye kugarura imbaraga so hari inzego kugeza n'ubu ngubu nyuma y'imyaka 28 jenoside ibaye mu rwanda zigihangana n'abapfobya n'abahakana jenoside ndetse n'abagoreka amateka inzego nkuru z'ubuyobozi urazisaba iki ku kijyanye n'iki gitabo cyane cyane n'ubutumwa bukubiyemo icyo nsaba inzego nkuru ni uko zamfashe zigakora uko gishoboye kose iki gitabo kigahagarikwa ntigisomwe kuko ntabwo kigisha kuko uburyo umuntu yandika amateka ya jenoside ibyabaye bibi ntibizasubire kugira ngo abana bacu batabonye biriya mateka twabayemo bo bayige basome ntibizongere kubaho igitabo ntabwo kigisha ntabwo kigisha urubyiruko ubutumwa waha by'umwihariko murumuna wawe Jean François Gisimba aho ari aradukurikiye aza muri iki kiganiro ni iki wamusaba namusaba aho ari rwose namusaba kuva ibuzimu akagira umuntu kuko iyi myitwarire nk'iyi ngiyi n'ibitekerezo nk'ibi ngibi ntibiganisha umuntu ahantu habi ntibiganisha urubyaro rwe ahantu habi ni ukwigisha abanyarwanda u rwanda rw'ejo ibintu bibi urubyiruko imyifatire mibi
ntandanga gaciro ya Kinyarwanda irimo. Nyuma yo kuganira na Muzehe Damasi Gisimba, kundi ruhande twanaganiriye na bamwe mu barokokeye muri iki kigo cyo kwa Gisimba, bagaragaza agahinda batewe n'iki gitabo cyanditswe na murumuna wa Damasi Gisimba witwa Jean François Gisimba. Murakoze. Yitwa Mukarurangwa Imakurata, ni madame Mugabo Pio, narokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, nkarokokera hano turi mu kigo cy'imfubyi cyitiriwe Gisimba. So hari igitabo cyanditswe na Jean François Gisimba, ni murumuna wa Gisimba Damas, igitabo yise La Uiria d'Oramour Iria de la Place. Ni gitabo yaba nyirubwite ndetse n'abaharokokeye na urimo benshi bavuga yuko hari ibintu bikubiyemo bitari ukuri cyangwa se birimo kugoreka no kwirengagiza amateka y'ibyabereye muri kino kigo. Murakoze. Nanone ndongeye kubashimira kuba ndi umwe mwashoboye kugira ngo ngire icyo mbabwira kuri icyo gitabo cyasohotse. Mu by'ukuri harimo ibintu bikubiyemo njyewe nabonye ari ibintu nko gufobya Jenoside, kubera yuko iyo umuntu yandika igitabo akandika yiyitirira ibintu atakoze, kandi ahubwo uwagutugiriye neza twebwe tubona nk'umuntu wari ufite ubumuntu burenze, kuko yitanze ku buryo buhebuje ariwe mukuru we Damas Gisimba, akamusebya muri icyo gitabo, aravuga amagambo mabi cyane, amuvugaho amagambo mabi sinzi niba ari ngombwa kuyavuga. Kuko aramwita umusinzi, aramwita umuntu ngo mu mezi abiri n'igice buri munsi yatahaga yasinze, ngo azamubaza uko mu kigo hiriwe habimeze, ariko ibyo ni ikinyoma cyambaye ubusa, kuko mu by'ukuri uwo tuzi ni Damas Gisimba. Uwo murumuna we Jean François Gisimba, mu by'ukuri nawe yari yihishe kimwe n'abandi, yari umuntu w'umunyabwoba cyane, yahoraga yihishe kimwe n'abari bahahungiye. Ariko wenda bitanitirirwe wenda ngo ni amagambo cyangwa ni amarangamutima y'abantu baharokokeye, mu by'ukuri muzi neza ko Damas Gisimba ni umwe mu barinzi b'igihango. Abarinzi b'igihango, kugira ngo umuntu abe umurinzi b'igihango, yagombaga gukorwaho ubushakashatsi. Ubushakashatsi bwakorwaga na Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge igiriho, bafatanije na Unity Club Intwararumuri, iyobowe na nyakubahwa madamu Jeannette Kagame First Lady. Ubwo bushakashatsi bugakorwa kugira ngo umuntu bemere ko ajya kuri urwo rutonde rw'abarinzi b'igihango. Damas Gisimba ni umwe mu barinzi b'igihango, yabiboneye umudari nk'uko nabibabwiye, byarakozweho ubushakashatsi n'iyo komisiyo ndetse na Unity Club Intwararumuri. Icyo ni kimwe. Nta kuntu uriya murumuna we uvuga ko mukuru we Damas Gisimba yari umusinzi atageraga mu kigo, nta kuntu ubushakashatsi bwaba bwarakozwe akaba ariwe witwa umurinzi w'igihango. Icya kabiri, hari filimu yasohotse ndumva ni uyu mwaka ushize, Registe. Ni iyo filime ivuga abantu barokoye, bafashije abantu kurokoka. Nanone muri iyo filime ndumva havugwamo abantu bageze sinibuka neza nka bane cyangwa batanu, ariko Damas Gisimba arimo muri iyo filime. Nayo muzayishake, irahari. Havugwamo Damas Gisimba, ntabwo higeze havugwamo Jean François Gisimba. Ikindi, hari abana barokokeye ahangaha. Abana barokokeye ahangaha hari igihe bagiye batanga za timwanyaje, kubera wenda aho babaga biga mu bihugu bitandukanye, za ambasade zacu z'u Rwanda zigasaba abo bana ko baza gutanga ubuhamya. Nabaha urugero, nuko ntibuka umwaka ariko bwatanzwe Londres, muri ambasade y'u Rwanda Londres, twibuka icyo gihe
hari igihe cyo kwibuka hari ubwatanzwe New York hari umunsi wo kwibuka nanu mu gihe cyo kwibuka na Addis Abeba byo ndumva ari umwaka ushize mu gihe cyo kwibuka izo temwanyaje zaratanzwe zitangwa n'abana barukutse ahangaha barukuki ahangaha kwa Gisimba abo bavuga Damas Gisimba ahwigeza avuga Jean François Gisimba duhere nko kubyo wavuze cyangwa se biri kubiye mu kigitabo yuko Damas Gisimba yazaga buri gihe yasinze twihere uhamya nk'umuntu warokokeye ahangaha baruhari Damas Gisimba yabafashe gute mu gihe cya Jenoside murumva yari igihe kigoye cyane kugira ngo tubone ibidutunga byari byaramugoraga cyane Damas Gisimba twara haturi abantu bagera kuri 500 na abana be hari abana benshi n'abantu bakuru abakuru bari bahari ariko ntibari benshi cyane nk'abana kuko ababyeyi benshi barazaga bagahata abana hanyuma ababyeyi wenda bagakomeza bakicirwa hirya hino ariko harimo n'abakuru baharukukiye barimo batwibwe hari ngewe hari umugabo wanje n'ubwo yari yitabye Imana mugabo Pio hari abandi hari Kayiranga hari Genevieve hari Beatrice hari Jacqueline hari nabandi abo nabo twari kumwe mu kazu yari yaraduhishemo kari hirya hariya abadukingirana bikozwe na Damas Gisimba kubona ibiryo rero ngarutsaho ngaho kubona ibidutunga byaramugoraga cyane ariko hari umunyamerika wari no wakoraga muri hari Adra witwa Carl umunyamerika niwe wamufashaga kazana amazi akari sinzi ukuntu bari baramenyanye ariko bagiye bamufasha kutubonera ibyo kurya bakazana za pate jaune bakazana ibyo mu dukombe bakazana amafu donc amatayifu ibyo byose ni Damas wabikoraga ikindi babwira ubutwari bw'uriya mugabo yagendaga nka ninjoro bagiye bataba bajugunya abantu mu myobo hakaba hariho abagihumeka akagenda yumva ariko hari n'abo babaga bari kumwe ariko Damas niwe washakaga iyo ekipe imutufasha bakagira abo bajya gukura mu byobo bakabaza ntangaha nibuka ari umumama bavanyemo ari ukujugunya imigozi mu cyobo barakamuzamura ubwo nibyo Damas yazaga akatubwira aho twari muri ako kazi umumama yari afite n'umwana akana bagerageza Damas ngo bashaka indobo ngo bakashyiremo no kubakazamure ariko basanze akana karangije ariko mama we bamukuramo nawe yarokokeye ahangaha Damas yakoraga icyo gihe cyose Jean François Gisimba yarari he Jean François ngiye namubonye ku itariki ya 28 z'ukwa gatandatu nibwo gusa wamubonye nibwo namubonye kuko icyo gihe hari ukuntu amasasi yaramaze kuba hano imeshi Nyamirambo noneho sinzi Damas ukuntu baje kumenya yuko Damas ahisha abatutsi bashaka kumwica Damas arahunga agiye ariko sinzi nanone ukuntu ya ari ukuntu iki kigo ngo kihari umugore w'umufaransa wari ufitwe n'umufaransa wagifashaga sinzi ukuntu Damas yashoboye ari kuvugana nawe avuga ati nimudufashe abana babakure hano I Nyamirambo haza rero amabisi aje kwevakiwa abana njye nabonye ntuzuje Jean François uwo munsi ro 28 baje kwevakiwa abana nabwo bikozwe na Gisimba ariko yari mu mujyi kuko noneho baraza amabisi bazana n'abasirikare kubera mwumva umugore wari ufitwe n'umufaransa n'abafaransa aho umufaransa yavugaga nyine yabaga ryari ijyanaga kuko nababwira Jean François abwira umusirikare uyoboye iyo ekipe yabaje kwevakiwa arababwira ngo ariko ngo hari hari akazu ngo karimo n'abantu bakuru aho twari turi ka kazu ndimo mbabwira kari hari ndakabereka mu kanya noneho azana n'uwo musirikare witwa Karanga umenya ari umumajoro wo kwa Habyarimana noneho baraza barafungura urugi basanga duhagazemo mu bwoba noneho uwo musirikare ahita amenya Pio umugabo aramumenya aramubaza ngo sha ngo Pio ngo uracyariho noneho Pio ati ndiho ngo musohoke ngo musohoke baraza batujyana mu mabisi natwe ariko kuko interahamwe zarahari nyinshi cyane zibonye Pio wabonaga sinzi hari mu bya politiki yarazwi bashaka kumwica
none uwo musirikare cyo kurazana iyo abasirikare baramwatura none uwo tugenda tuboneza kuri bus dushobora kwinjira kwinjira muri bus none uwo bus zitujyana kuri Saint Michel hariya kuri Eglise tugiye tuhasanga Gisimba dutegereje Gisimba Damas adutegereje nibwo nabonye Jean François ubwo muri 28 z'ukwa gatandatu nibwo batwibakiye kandi twageze aho ku itariki ya 8 z'ukwa kane nabyo mu byumba twageze ku itariki ya 8 z'ukwa kane tubava ku itariki ya 28 z'ukwa gatandatu ari mu munsi rukumbi ari mu munsi nabonye Jean François dusanga Gisimba dutegereje hariya kuri Saint Michel mu magambo make yankurikije ibyo dusobanuriye wakiriye gute kubona igitabo kirimo ibivuga ibitandukanye n'ibyo z'umuntu warokokeye ahangaha narababaye cyane kubona umuntu yiyitirira ibyo atakoze hari ukwitirira ibyo utakoze ibyo atakoze ariko noneho no gusebya mukuru we bavukana aho nagize ikibazo abantu barapfa iki ariko suriya no gucuruza genocide abantu bose babigize umushinga wo kubona amafaranga y'inyindo nk'abataruhiye byarambabaje nababwira ko byambabaje cyane ntangira kwibaza ngo ariko ibi bintu bya nyumuzwa biti cyanyumuzwa biti iby'amahirwe rero sinzi initiative n'imwe nk'abanyamakuru mwayigize ariko ndumva ari ni debut nziza ariko numva turebe ese ibi bintu birakomeza gute iki gitabo kikomeze ki cyende bona nini kibeshye iki gitabo kidasomwa n'abana b'abanyarwanda uriya Jean François uri mu byitirira ntacyo yakoze abana b'abanyarwanda bari we bazamenye Gisimba wakoze wabaye wabona gashaka no kutwi no gushaka bashaka no kumwica koko yari kuba igitambo abana b'abanyarwanda bamumenye nk'umuntu w'umusinzi nk'umuntu wari aho ngaho utazi ibiba ari we dukesha ubuzima dufite uyu munsi n'Imana yarabimukoresheje ubuzima turabukesha Imana ariko yaramukoresheje kugira ngo tube turi uyu munsi tube tushobora no kuvuga ibi rega nabyo ni byiza kubona turokoka ibi tukaba tubivuga njye narababaye cyane sohotse muri iki gitabo Jean François yanditse Gisimba ni ibinyoma nta kintu kizima kirimo urebye ni ukwitaka we akivuga ntabwo avuga ukuri kwabereye aha igitangaje ni uko atavuga ibyabaye aha kuva umunsi wa mbere kugera umunsi wa nyuma ahera mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu kandi twarahamaze amezi abiri hafi atatu rero akavuga akantu gato cyane ko kwitaka avuga uburyo ngo yakijije abantu ariko ntabyo yakoze mu by'ukuri se niki yabafashije Jean François Jean François we niki yabafashije kuko avuga yuko byose ari wabikoze ko mukuru we Damas Gisimba yazaga yasinze icyo nacyo ni ikinyoma Gisimba se yari Jean François Damas yari kuza yasinze ari yo bagura hameze nk'umusirikare cyangwa umupolisi urinze ikigo yirirwaga azenguruka aha areba ntera hamwe ho zituruka inyinshi zari abantu b'abaturanyi hano azi baziranye nawe akirirwa basaba imbabazi akirirwa baha amafaranga akirirwa akora muri stock akabaha ibyo kurya kugira ngo arebe ko yagakwira kabiri yari kugenda se akaba asize nde hano kwari we abo natwe yarahishe ntabwo twageraga ahagaragara ntabwo twabaga turi ahantu hihishe niwe wareberaga ikigo niwe wamenyaga ngo ese uyu munsi noneho abana baramera bate ndabaha iki twabuze amazi yo kunywa niwe wa imvura yaragwaga akaba ari usohora abana kugeza aho baza gukaraba amazi y'imvura abona bamaze nka gatatu kane badakaraba ibyo byose ni Damas wabikoraga Jean François nta nubwo twamwumvaga ntitwanamubonaga twamubonye muri iyo minsi ya nyuma bimeze nabi Gisimba agiye
mu mugi hariya asa n'ugiye guhuruza twebwe twari twishije ntitwanamenyaga inkuru ko iko ibintu byagenze twabimenyaga nyuma byarangiye ariko Gisimba agenda nk'ugiye kuvugira ngo kuri RTM ngo atabarize Urferina ariko hari harimo nawe kwihisha ari yamenye ko nawe bamuhiga bavuga bati iki kigo cyaratunaniye kuhica Gisimba napfa n'abandi turabageraho mu byukuri yagiye ariko agezeyo agenda ashakisha uko yakwimura ikigo arangije abigeraho muri iyo minsi rero ari we wabikoraga ari kure y'ikigo Jean François niwe wari usigaye ari responsable na madame wa Gisimba kuko umumama w'umusosiyale wari uhari nawe bari baherutse kumwica ari we wakoranaga na Gisimba hasigara hari umugore wa Gisimba hanyuma nyuma yo kubona igitabo kabone bikubiyemo atari ukuri kandi ukuru kuzi uzi ibyo wungukiye muri iki kigo nabo mwari muri kumwe mwarokokiye muri kino kigo ko byakiriye gute byagukoze ku mutima mu buhe buryo byambabaje kuko Jean François arabeshya kandi agasebya umuntu byonyine gusebanya ntabwo ari byiza noneho agasebya n'umuvandimwe mukuru we wamureze iyo babyeyi babo bapfuye Jean François ari muto Damas ari we responsable abari umurera abari umukozi abari we umenya byose kuri we biratangaje kumva ari we umuvugaho amagambo nkari ntabwo nzi impamvu yabikoze kugeza ubuge numva namubaza nti wabikoreye iki wungukaga iki kugira ngo usebye mukuru wawe ariko ibi ntavuga Jean François ntabwo ari byo kwigaragazaho ubutwari ubutwari buvugana narenzaho Denzawo se yaramushoboye ate ko kumusaba kwimura ikigo akivuga ibigwi bitari byo ntabwo ari byo rero Jean François arabeshya rwose kiriya gitabo ni ibinyoma gusa yashatse kwigaragaza ko ari intwara ariko nta butwari bwa Jean François inzego twazisaba ko kiriya gitabo kitemerwa natwe ubwacu twabaharukukiye tuzakivuguruza ariko n'inzego z'ubuyobozi zikwiye kugihagarika kuko zira arabeshya ntabwo avuga ibiri byo ingaruka ubona byagira ukurikije igihe u Rwanda rumaze imyaka hafi 28 jenoside ihagaritswe hari abakiri batoya bavutse nyuma ya jenoside b'urubyiruko bashobora kubona ubutumwa bukubiye mu cyo gitabo bakagira ngo ni ukuri ingaruka ubona byagira ni izihe ewe ingaruka numva ari nyinshi byonyine abana bakwibaza impamvu Jean François yakoze ibintu nka biriya by'igitangaza hagahembwa hagashimwa mukuru we nabyo ni ingaruka no kuri leta kwibaza ngo leta iha igihembo umuntu wari responsable gutya bakibagirwa uwagize akamaro nabyo byaba bigaragara byaba ari ugupfo byari ukugaragaza ko mbese na leta yarangaye kubikora nabyo ni izindi ngaruka abana bakwibaza ngo ise ni ukubera iki bahembye kandi uyu nguyu ari we wakoze ntabwo wigeze wibaza impamvu byaba bisohotse iki gihe muri iyi myaka yose nyamara inkuru z'ibyo Gisimba yakoze twarakomeje kuzumva nyuma gato ya jenoside kugeza muri iyi myaka yose tutarigeze twumva ibya Jean François Gisimba ariko nyuma y'imyaka 28 ibye nawe akabivuga akaza avuga ubuzima byavuzwe na mukuru we cyangwa se ibyavuzwe kuri mukuru we nyine biratangaje ntabwo numva iki kintu impamvu yagikoze ntabwo numva icyo ashaka kugera njye mbona ashaka kwigaragaza nk'umuntu ushaka kubyungukiramo ni nka gahunda yakoze yo kugira ngo abibonemo amafaranga y'ubireba wenda n'ejo wenda ashobora no kuba arimo akoresha na filime ejo kikasohoka muri filime kiriya gitabo mu by'ukuri rero ni ukugira ngo yibonere indonke nge niko mbibona